wenda uri papa samu cyangwa papa ndi papa sava papa sava cyangwa papa mike ngugende uje kubesha umukobwa abandi urukundo ntago bibaho urarumuha urukundo rega ntabwo ari formule hari urukundo kuva nko kuri je na rukundo ngi nkuru je nk'umukobwa nda tutari ku bene abakobwa bashaka kwirira gafaranga batugende twese tufata umukobwa dushobora kuba tuzi wenda tufata ukora oya ndika wenda tuenda shaka nko mu myaka ndika dufate nka divine adivine ara ko ari ku rwego rwa kanyizo nk'umuntu ya nashyize ko kori habi ah mugana n'urugero nguhaye ariko ntibyabuza nkanje kumukunda kandi ufite umugore n'abana nyine ushobora kumukunda nk'urw'umuntu akunda cyangwa mushiki abimenye byagenda bite oya nka mushiki wanyu wenda icyo waruvuze ngiye icyo nzi cy'abakobwa ni kimwe hari abakobwa batagire iby'urukundo hari abakobwa barya kusha icyo bita magweja bakura uwo rero ashobora kuvuga ati uyu mugabo reka nanjye wa mugani ambwire gutya iby'urukundo nanjye ndumubeshye urumva icyo nshaka nafite icyo ashaka kandi hari n'abataramu kuri note ya 500 miliyoni $800,000 hari umuntu hara rwose kera kubwira ati jewe sinjya nkorera ibintu byo bitatu ati jewe harakwambukana hakurya amazi magari kandi hari n'abakobwa mva mubwire ko naje gushyira ubwenge kugira ngo avuga nturi umuntu yagira ngo atubibe mu bwoba uza abataramu iyo yikojeje nk'ahantu wenda hakurya amazi magari hari uvuga ati business ngiyemo ngomba kwitwaza ariko ikintu kimbaza ni kimwe kikapu ku ruhande nuko abantu nyine bamaze kuyoberwa no kwisha definition y'urukundo basa nk'abayiringagije urukundo ni iki wundi muri rusange nubwo biri mu mategeko y'Imana gukundana tugakunda bagenzi bacu nkuko twikunda nubwo inkundo ziri mu bwoko bubiri gukunda umuntu wenda muntu uteganya kurushingana cyane cyane ngo uri umuhungu ku mukobwa kuki abantu babitobatoba bakabisha bizo ngeso mbi kubera iki washye kanyizo wabaruzi ko isi dutuye abagore aribo benshi umubare cyane kandi urumva bakeneye gaye babake abenshi burya bari muri za gereza kubera waruzi kabandi abihaye imana cyane niba abagabo bari bake waruzi izo nce bakubwira bamwe barimo batazahura nabo bakobwa basigaye bizagenda bi rugamba hirya no hino none se ubwo tumwe ntanze nibyo muri kumbwira bihuriye kuko hari umukobwa ukubwira ati nushaka nukuba ngo kanyizo sarimo arabazi bi urabazi bi ngo umuntu nundi bikaba ngo parallel wowe se wowe kutabikora ntense ko ndabikora ngo iki Taifa tingwiki nawe nuranashaka ariko umuntu byarakunaniye nabo nyimbise neza Taifa umva ibyo byose ikiruta byose n'urukundo ikiruta byose nuko no kwitwara neza narabibabwiye ku munsi wejo simbisubiramo buri ngufuri igira ufunguzo rwayo nicyo kintu kizaca abantu nageze hanze basetse bahuye nicyo kintu kizaca uburwayi nicyo kintu kizaca ibiki cyane igihe cyose tuzumva ko buri ngufuri ifite urufunguzo rwayo muzajya kubona mubona ibi biracitse ibi ngo bya ntuza ibi by'ubushashi bugiye ku ruhande wajya umuntu ajya kugura muri botike yihishe urumva negeze kubona kera twari muri botike turimo tumwe twari tugituye kimironko tunywera akantu muri botike ewan haje umuntu w'umusore agira isoni akadukubita amaso akongera akareba akongera agasohoka agira birangira atumye umunyonzi ariko turabibona kuko twaravuze tuyu muntu nibyo bimuzanye kandi akomere urumva atuma umunyonzi niwe waje kugura gahunda ibyo rero aho kugira ngo uwubikire utyo mureke dukurikize ijambo ry'Imana umuntu agira umwe wemewe n'amategeko ibintu byo gucana inyuma tubyihorire ibyo navuze biranshimishije ubundi byungana ibyo navuze mu kanya nuko utanyumvise neza kanyizo kubaho Imana gusa ariko regisi nepo uko tura mumenye ko buri ngufu ifite urufunguzo rwayo empoe entre cyane kandi reka twebwe ubu ngubu kereka akanyizo niwe ugishura shura ibintu byararangiye kuko ntarashaka se twarashaje twavuye none se ikibazo cyawe ni icyo ngicyo ingufuri iri nyumbani urufunguzo urarufite nta handi rero ubwo nibyo ni ingufuri n'urufunguzo rwayo murekerera ibintu byo kugira gutya imana ibyanga urunuka baravuga ngo nicyo icyaha uwiteka yanga urunuka none se ubwo ngeze ntangereje ijambo ry'Imana ndarizi niyo mpamvu nyine ntukavuge gutyo kubera ko ntarashaka ngo uvuge ngo njya mu mushurashuzi kandi mbizi ko ndi umwere ahubwo byo wari uvuze twubaha urukundo bya nyabyo bizatuma twubaha muri karitsiye ndetse no mu bantu muri rusange ariko natwe twabanje kwiyubaha ibyo rero ni isomo ry'umunsi mbere yuko dutangira ikiganiro cya siporo twizere ko abadukurikiye bose baryumva kandi ntimugatinye abantu ntimugatinye amaso y'abantu ujye utinye uwiteka
yego yemeye uratinya amaso y'abantu ariko ingororano ntago uzahembwa n'umuntu hari ndi ingororano ntago uzahembwa n'iyisi ahubwo uzahembwa n'uwiteka cyane ubu ariko uziko iyo wakoreye imana ijuru rirateranira kavuga iti umwe ne data ku ibihembo bimeze bihe bakavuga bati tu bikamanuka ibihembo bikaza bimeze bi yeah baswe twaje twebyo tuza kuganiraho ariko tushimira baba badukuri.